reka ntangarize abantu batarakizwa mbabwire ngo formule yo gukizwa ntayindi ni ukwizera ijambo ry'Imana hanyuma ukarishyira mu bikorwa uwo mwanya nawe uhinduka umwe mu bazaragwa ubwami bw'Imana asifiwe sana aho niho twaraye haleluya aho niho twataramiye nijoro tuributsa abantu titwovuga gukora gukorera Imana titwovuga hejuru y'abakozi tutarabanza ngo tuvuge ikiza kibanziriza gukora niki kibanziriza gukora no kubanza ugacungurwa twavuze ngo ihame rya mbere rigenga umukozi w'Imana umukozi w'Imana ni umuntu wahindukiye umuntu wahindutse mushya asifiwe sana uyu munsi ndavuga bibiri iyi ni teme nini cyane iri somo rinini cyane rigazutse ariko ndagerageza kuvugaho nasigiye kugira ngo nze guha bagenzi banje umwanya kugira ngo ube umukozi w'Imana Yesu yavuze ngo birankwiriye gukora umurimo w'abantu imyaka iri ku manywa ubwo bugiye kwira n'igihe ntazaba nkibasha gukora nkiri mu isi nkwiriye kuba umuco w'isi turangije turavuga ngo icyatumye se avuga ayo magambo nuko yari azi igihe icyo gisobanuye imbere yiwe yari azi imisiyo afite akamenya n'igihe twibukiranyije turavuga ngo igihe kigihunikwa nta muntu ushobora kwihunikira igihe ugifusha ubusa hanyuma ku munota wa nyuma ngo uzotekereze ko hari ahantu uzagifatira hariho sitoke y'igihe twavuze ngo uba wibeshye cyane igihe cyawe ni kingiye gufite yobu we yaranabivuze ngo igihe cyanjye ni ejo hashize njyewe nduwe ejo hashize iki gihe kiri hano imbere sinkizi ukuwo kwibeshya ni uwotekereza kuko azogeza ejo twese usibye ko twizera ko ejo tuzahageza ariko wogenda mu mwanya ntizodutungura ntizodukanga cyane kubera kuko ntabwo twashinganishije ejo hacu hazaza ngo tuvuge ngo tuhafite nk'impano ni nk'umunyago twifatiye ni nk'ikintu twihunikiye ngo uvuge ngo narezerva amafaranga azantunga mu zabukuru uko siko bimeze Yesu rero kumenya ko igihe cyose kigira iherezo ryacu aravuga ngo birankwiriye gukora umurimo w'uwantumye imirimo y'uwantumye imyaka iri ku manywa nyamara bugiye kwira n'igihe umuntu atazaba akibasha gukora tuvuga kandi ko igihe ntawagikwedura ngo uvuge ngo nakoze cyane amafaranga arimo yinjira ari menshi reka nongere kandi niyongeze n'indi minota nyuma y'igihe nari ngenewe icyo kintu kizakubaho ukorera mu mwanya wawe ukorera mu gihe cyawe nimba ushaka kuba umukozi mwiza w'Imana nuko ugomba kumenya ibigenga igihe ukamenya amahame agenga igihe turavuga ngo nanone igihe kigihagarara tiwobona ibihe bibi bikwita ugatuzeho ngo uvuge ngo mana bihagarike ibi bihe niba bigomba kugeza ku wa mbere ntakizabibuza ko bigeza ku wa mbere igihe rero ntabwo gihagarara banasibiwe sana uyu munsi rero natekereje kugira ngo tuze kuganira hejuru y'amahame agenga abakozi b'Imana twarashunguwe ducungurwa n'amaraso ya Yesu duhinduka kuba bashya ni izihe nshingano twahawe n'umucunguzi wacu mentena ko twarangije kuba incungu ubu tugenda turi imbohe ni iki dusabwa rero icyo dusabwa cya mbere banasibiwe sana cyangwa se igisabwa cya mbere cy'ibanze ni iki ngiki kiri hano nanone muri kino gice uyu mugabo ngo akimara gukira banasibiwe sana ngo ntiyabyihereranye ntiyabigize ubwiyo ahubwo ngo yahindutse umuvugabutumwa guhera uwo munsi ngo abwira amakuru aba mu muryango wiwe ndetse ngo agera naho abibwira abafarisayo nabo ngo arababwira ngo ahubwo ngo atangazwa n'uko ngo batazi Yesu kandi Yesu ari we wamukijije birashoboka kuko utazi uwagukijije cyakoze nabwo umuntu yashidikanya kuri uko gukira kwawe habe n'umuganga wagukijije uza wiharahara ukamenya n'izina ryiwe kugira ngo uzamwirate imbere y'abantu ibitaro byakubwiriye neza ubibwira abandi urabiranga akayira wabwiriwe nk'umugisha tukagira ubwiru ukaganira abagabo ukaganira abandi bantu banasifuye sana rero uyu mugabo abwira abandi ubutumwa bwiza aravuga ngo hari umugabo witwa Kristo Yesu uwo nguwo twahuye ngira amahirwe yo guhura nawe hanyuma ngo afata amasandwa yavanga na kondo arangije akansiga ku maso antegetse kwiyuhagira isilowamu birakunda ndakira abantu ngo barashidikanya baravuga ngo uyu ni we cyangwa se si we ariko ngo arababwira ngo nubwo mushidikanya gwe ariko ndi we Yesu ari cyo banasifiwe Yesu hari icyo yakoze ku buzima bwawe kugira ngo ube wakiganirira abandi bantu nihuse rero ihame rya mbere rigenga uyu murimo wa Kristo ni uko warahindutse ntakoresha abantu batarahinduka kugira ngo ube umukozi w'Imana ukora iby'Imana ukora ibya data Yesu kugira ngo agukoreshe
kondisiyo ya mbere nuko ugomba kuba warahindu twarabivuze nijoro tuvuga hariya mu butumwa bwiza bwo bwanditswe na Mariko ibice bitanu umurongo wa mbere Yesu ategeka abigishwa ngo kuzabuka hakurya ngo mu gihugu cy'ima Gadarene hanyuma ngo hanze ngo hasanga ngo umuntu ngo wari ikirara wari umusazi bambe uwo muntu ngo yahoraga yitemagura ngo bakamubohesha iminyururu kugira ngo babone uko bakora za gahunda zabo zo guhamba cyangwa se gushingura babo kandi ngo uwo muntu ngo yahoraga iyo mwumva nibwo bwari ubuturo bwe uwo muntu kandi ngo nanone ngo yahoraga ngo yomongana ngo kumanywana nijoro ngo ashaka umuntu wo mucungura n'uwo mutabara ngo habura n'umwe bukeye Yesu iryo jwi rye riragenda rimugeraho rimusangaho yari ari Yesu abwira abigishwa ngo tujabuke hakurya hari umuntu urimo duhamagara tugomba kujya kubatura ngo bageze muri icyo gihugu usibye iyo operasiyo gusa yakoze ntayindi uwo muntu ngo aramubwira ngo mwigishe ndashaka kugira ngo tujane Yesu ngo aramubwira ngo tujana zo nti tujana ahubwo genda uje kwiyerekaho umuryango wawe hanyuma ngo uzamuke Dekapoli uje kuvuga ubutumwa bwiza uwabatuwe uwacunguwe nta kindi kintu abasigaje gukora nuko agomba gutanga ubutumwa bwiza akavuga uko Kristo icyo yakoze mu buzima bwe twavuze nanone kandi kuri uriya Musamariyakazi uburyo kiyahuye na Yesu ari rukanka mu mudugudu aravuga ngo aya ni amahirwe adasanzwe nabonye uwambwiye ibyanjye byose haleluya nabonye uwambwiye ibyanjye byose none namwe nimuza hari hari icyo mwo profita hari icyo mwo benefisi abantu ngo baraza ngo bahageze ngo baramubwira ngo dusanze atari ayawe gusa ahubwo natwe yatubwiye ibyacu natwe twiboneye ibyacu ni ukuri dufite umuntu uzi ibyacu byose niba warigeze guhura nawe hamagarira n'abari uzi batarahura nawe baze ahari nabo bashobora kumviraho ayabo banasibe sana ngigihame rya imana izikoresha abantu bahindutse ari izibanza guhindura amazina murabizi kuko abigishwa be ba Yesu amazina bamwe bagiye bitwa yari amazina y'akazi ashingiye ku murimo bakoraga akabakura mu zo bari basanzwemo hanyuma akabita amazina y'akazi nguko uko Yesu azabigenza hari umurinzi wavuze ngo nsizi ihamagara bakomeye ngo ahubwo ngo izikomeza abo yahamagaye bwana sifure sana imana izikoresha abahindutse nimba utarahinduka turi mu mubare w'abakozi b'imana bagomba gukoresha neza igihe bahawe kuko igihe ni impano y'umukozi wahindutse kugira ngo akore bwana sifure sana sinzi ko tumvikanye igihe ni impano ni amahirwe ahabwa gusa abantu bahindutse kugira ngo bakore umurimo w'imana kugira ngo tubone uko dukora umurimo w'imana imana iduha akazi imana iduha ubushobozi imana iduha biriya byose dufite kugira ngo dukunde dukore umurimo w'imana rero ihame rya kabiri ngiri bwana sifure sana Yesu ijambo ry'imana hano mu itangiriro ibice bine umurongo wa kane iravuga ngo Kayini ngo asohora atanga ituro ngo ry'umusaruro wo mu mwero we hanyuma ngo Abeli nawe ngo atanga ngo umusaruro atanga nawe ituro ryiwe hanyuma ngo Imana ngo yishimira Abeli ngo ibona kwishimira ngo ituro ryiwe ngo yanga Kayini irangije imwangana n'ituro ryiwe reka ngira ngo mbabwire iki ngiki Imana yishimira wowe kuruta icyo uyiha abantu benshi barimo kwibesha kuri iyi ngingo bagatekereza kuko icyo bakora gishobora kwimpuresiyona Imana bigatuma bemerwa imbere y'amaso y'Imana ariko bwana sifure sana reka mbabwire ngo icyo dukora kigira agaciro gusa iyo Imana ikwemera nimba Imana itakwemera ibyo uyitangira ni ubusa banza ushake ukuntu wemerwa n'Imana kugira ngo ubone gutanga serivisi habe n'ubwoba bwana sifure sana habe n'ubwoba uri umukirisitu umeze gute wikimenwa gusa habe n'ubwoba umuririmbyi uririmba kakahava nimba gusa Imana itakwemera serivisi yawe ni ubusa itura ni ubusa nkuko natangiye ndimo ntekereza kuri iri jambo irambwira ngo amafaranga ashobora kuguhesha ijambo mu bagabo ariko ntazaguhesha umwanya imbere y'imana ni uko wemerwa imbere y'imana ntabwo igendera ku cyuri cyo icyo abantu bakubwira cyo ko baragufuka nyamara abanza wikiranure n'imana ubanze witunganye n'imana n'ibituro serivisi uyiha nibwo rizabona kwemerwa haleluya iravuga ngo Abeli ngo Imana iramwemera irangije kumwemera ngo ibona kwemera n'ituro rye ituro turi Imana nimba utemewe wowe ntacyo rivuze nk'igihame rya kabiri rigenga abakora uyu murimo w'Imana nuko bagomba kubanza kwemerwa mbere y'uko basevinga niba uri umukozi w'Imana reka nkavuge nako niba uri umukozi w'Imana reka nkubwire inama nkubaze ushaka uko wemerwa n'Imana kugira ngo ubone gutanga uwo murimo ubone gukora ariko nimba aho ngaho bitaratunganye banza ugende witunganye
waba uriho icyo nkundira bavuga ubutumwa ni ikingiki nuko tuba tuvuga dushize amana nyuma y'ahangaha nitatowe kandi itagendeye amen itagendeye nyuma nibuzi ko hari ukuntu bitaratungana acha kupoteza muda wako bure icy'ingenzi ni ukubanza kwikiranura n'umuremyi wawe amen uva ihame rya gatatu ni ubuhamya bwiza uvugwa gute hagati y'abantu abantu bakuzi gute banazifiwe sana ijambo ry'imana ryambwiye hano muri yohana hano mu byakozwe n'intumwa ibice bitandatu iravuga ngo haba imvururu ngo hagati mu baturage ngo abadamu abapfakazi b'abagiriki ngo batekereza kuko batakibona ibibakwiriye kuko bikwiriye oh haleluya barangije ngo baravugana ngo ko turarenganira muri uyu murimo nyamara twahuje ibyacu byose ariko babene wacu b'abayuda bo ntibakira batureba neza ntitukira tubona ibidukwiriye noneho ngo barangije ngo bateranye intumwa petero ngo ateranye abagenzi be aravuga ngo mwabagabo mwe ikibazo ko kibaye muri uyu murimo dukora duhagarike ivugabutumwa tugira ngo twicare mu gikoni dutangire tugabure baravuga ngo biragatsindwa guhagarika ivugabutumwa ngo ahubwo igikwiriye cyokorwa ni iki ngiki ngo nimugende hagati yanyu ngo mwitoranyirize ngo abagabo barindwi ngo bafite ubuhamya bwiza hagati muri mwebwe haleluya mugende mushaka abagabo bavugwa neza mugende mushaka abagabo bafite ubuhamya bwiza abo ngabo aribo muhereza uyu murimo timufe kuzana gusa kandi ngo babagabo ngo bari abagabo ngo buze umwuka w'imana ngo ndetse ngo n'ubwenge banasibiwe sana abakora uyu murimo turimo tuvuga ni abantu bafite ubuhamya bwiza hano aha muri uyu muhana wa Bukavu bakuvuga gute uzwi gute natekereje ndavuga ngo tubazanye kino kibazo iwanyu mu rugo bakuzi gute muri karitsiye aho utuye bakuvuga gute ni uwuhe buhamya ufite muri bakorege bawe birashoboka ko abo dukora nabo bari ahangaha ni uwuhe buhamya wowe ufite banasibiwe sana ubuhamya bwawe ni ubuhe mu banyeshuri mwigana bakuvuga gute uyu murimo turimo tuvuga wa Kristo Yesu yadusigiye ni umurimo uzi ukora gusa abantu bafite temwanyaje ziza ngiki kintu abantu basigaye basuzugura umuntu akagira ngo none ashobora gukangisha Imana amavuta bushize twari dusaramye ahantu umugabo umwe aravuga ngo amavuta ngo ayo bahawe ntazagajuka ntazashira ayabo yo ntahazaja ayabo abo ngabo bonyine ayabo ntaza kugwaho ntahazaja ariko reka kubwire ngo banasibiwe sana yego warasizwe ariko se ni uwuhe buhamya ufite muri karitsiye iyo abana babonye utambutse bazavuga gute bakwita yahe mazina hagati umwe mukorana ni iyihe temwanyaje ufite muri bakorege bawe ariko ijambo ry'imana ryambwiye ngo Pawulo anyuze mu muhamya umwe hariya anyuze ahangaha havuze ngo ni Lusitiya ngo asanga hariho umuhungu ngo wavutse ku babyeyi b'abagiriki n'abayuda witwa Timoteyo kandi ngo uwo muhungu ngo yavugwaga neza ngo muri abo bantu bose bari batuye ahangaha i Lusitiya ngo ni bwana sifeza ahantu muri iyi mihana reka dushake tureke iyi ngiyi Timoteyo ngo we muri iyi mihana yose yari afite ubuhamya bwiza Kamembe na Rusizi hano i Bukavu Imuhumba muri aya maveni yose naje ndi umuturage wa hano bwana sifeza naje turaziranye ni ukuri naje ubuhamya bw'abamwe ndabuze ni ukubaza ngo ese ufite iyihe temwanyaje hano muri uyu muhana bakuvuga gute gahunda zawe ni izihe haleluya sana bwana sifuye sana ijambo ry'imana yarambwiye ngo daniyeli umukozi w'imana ndamukunda daniyeli umukozi w'imana ngo abantu baramushakisha ngo baravuga ngo ni ukuri icyo tuma gusa tubona daniyeli gusa kimwe ngo ni uko twamushakira ngo ku mana ye naho ahandi hose baramubura nyamara sinzi ko nawe ari kubimeze wo gushaka ahandi mu ijoro se cyangwa se ku manywa urumva ko ibyawe bizabashasha bwana sifesa ubuhamya bwiza ni ikintu cy'ingenzi abakozi b'imana twari dukwiriye kwibanda kuvugwa neza ngo biruta ibitambo kuvugwa neza mwa bakristo mwe biruta ibitambo mbere y'uko twitwa amazina yo tugomba kwitwa dukwiriye kuba kwanza dufite ubuhamya bwiza hagati mu bantu uzorewe umugabo mwiza w'igikundiro ukamukunda bwaca ukagira mesaje mbi wumva kuri we ubwiza bwe bwose buzabuhita bumvaho bwose akamera nk'amagambo ngo bakimubona ngo aturutse kure ngo baravuze ngo tubonye umusangirangendo tubonye umugabo mwiza umugabo w'intambara
intyoza umugabo uvuga neza umugabo usimbura neza umugabo uberewe ari ngo bahageze topic ya mbere gusa magambo magambo temonyaje yawe ni iyi reka kanga tambuke asifiwe sana reka kanga tambuke mu minota yanjye mike sigaye reka mvuge ku ngurano tuzagororerwa nitwagera mu bwami bw'Imana dore ngiri ibintu bituma abantu batarimo bakora uyu murimo jambo ry'Imana narisomye hano mu Paulo yandikira abakolosayi arababwira kabiri gatatu n'ibice 23 arababwira ngo mwumva mbagire inama mwa abakolosayi ibyo muzoza mukora byose icyambere ngo muze mubikora mubikwiye ku mutima ngiki kintu cyambere kiri mu gutuma uyu murimo dukora ubwawe hagati mu bantu nuko twe tubukora tutabikwiye ku mutima nukubikora gushimwa n'abantu nukubikora kubonwa n'abantu nukubikora kugira gusa ngo abaririmbyi bararirimba kubera gusa jutu abavuga butumwa bakabwiriza gusa jutu ariko abagira inama arababwira ngo niba mushaka kuri umurimo dukora ubwira agaciro imbere y'amaso y'Imana nimubaze mubikore mubikwiye ku mutima tuti bavandimwe bagira inama naje nigira inama kugira ngo serivisi dutanga izagira agaciro nuko tuzoyikora tubikwiye kwanza ku mutima mureke tubikore tubikwiye ku mutima umva icyakabiri arabanga icyakabiri ngo muze mukora ibyo mukoze byose ngo muzi ko murimo mubikorera ngo shobuja mukuru akadakasubira haleluya ngo nimuza gukora ngo muzoza mumeze ko ngo murimo mubikorera ngo shobuja mukuru atandukanye n'abantu ba bose atandukanye n'abantu ba mabuja atandukanye n'abari yatuzadupfukamira uyu wo dukorera atandukanye n'abari yatuzadukira bugufi arabanga ngo nimuza gukora ngo muzoza mumenya kumubikora ngo shobuja ngo mukuru arabanga ngo nimuza gukora ngo muze mumenya ko mubikora data muza mukuru utandukanye n'abanga babandi bose ngiki kiri mu gutuma kano kazi katunanira nuko dukorera Imana tugasanga bakora ba pasiteri bacu nuko dukora kano kazi tugasanga bakorera bariya ba data buje kano kazi impamvu kari mu kutunanira nuko tugakora dusanga bakorera ba muyomba dusanga bakorera ba patro ariko arababwira ngo mwabakolosayi imwe nimuza gukora muze mubikora mwumva ko mukora data nimuzoza muza gukora muze muzirikana ko uyu data buje uyu patro uyu mwami wacu dukorera n'umwe mutandukanye n'abari abandi bose n'umwe muhabanye nabo umusume umwami yaranganirije nawe woye uyu murimo wagisubiza imyaka myinshi cyane hanyuma umusume ndivovota ndavuga ngo ma data niba utanze abaperezida w'uno murimo akaba arije wuzuje kwikura sente akaba arije wuzuje gushaka ifunguzo akaba arije wuzuje utenga intebe hanyuma umusume ndi mu muhanda ijuru riranganiriza imana irambwira ngo mbakubwire ngo ntabwo mpembera umuntu icyaricyo ngahubwo nzamuhembera icyo yakoze mu gihe yari cya kindi nyine ntabwo nzohamagara abaperezida ngo bashe ku murongo kugira ngo mbahembe ahubwo nzohemba icyo bakoze mu gihe bari ba perezida umurimo ukora habe n'ubwo waba urinde ntabwo nzohamagara abapasitori ngo baze ahubwo nzohembera icyo abapasitori bakoze mu gihe bari bakiri ba pasiteri banasibiwe sana uwo munsi ndakomera kandi ndahumurika arambwira ngo icyo ukora uri perezida icyo nicyo nzahemba nicyo kizagera imbere y'Imana ariko perezida wowe watowe n'abantu wowe ufite manda y'imyaka itatu cyangwa se imyaka itanu ibyo ngibyo ntibyonkanga ariko niba nshyize bugufi cyane no kubona perezida wasavinze neza uwo nguwo niwe uzontera ubwoba kandi uwo niwe nzahemba uriya murimo wakoze mu gihe wari uri pasitori uriya murimo wakoze mu gihe wari umuririmbyi uwo niwe uzagera imbere y'Imana banasifuye sana umva icya gatatu gituma abantu badakora neza gituma uno murimo utunanira igituma uyu murimo urimo utunanira ni iki icya gatatu yavuze ngo nyuma y'ibyo byose ngo mujye mubikora muzi kuko uwo murimo uzahembwa data wo mu ijuru niwe uzawuhembera haleluya haleluya ngo nimuze gukora ngo mujye mumenya kuko mufite umuntu uzabahemba uwo munsi imana kandi iranganirira irambwira ngo mva nkubwire data ntabwo nzanitiranya umubyizi ntabwo umubyizi wa a nzawushyira kuri b n'imana itazayitiranya umubyizi ni ikinyarwanda mu cyihanganiro ntabwo umusaruro wawe uzaza ku wundi muntu icyo umuntu akora ngo nicyo azahemberwa rero Paulo abwira abakolosayi
arababwira ngo nyuma yuko mumenye kuko uyu murimo mukora mukoze mukwiye ku mutima icyakabiri mugakora mukorera databuja icyagatatu ngiki ngo muze mukora muzi kuko muzahembwa imbere y'Imana bwana sifesa ngiki icyo ngiye gusorezaho ni ibihembo dufite imbere y'Imana bene data impamvu abaririmbyi beza bavuye muri uno mwuga wo kuririmba nuko batekereza kudahemba neza impamvu abakozi b'Imana benshi bananiwe nuko batekereje kuko ibiza Yesu bidahemba neza baje kubishakira hariya handi ariko umva mbabwire Yesu ni umupatro uzuhemba neza haleluya Yesu ni umupatro mwiza uzuhemba neza umva uko Yesu yabwiye abigishwa biwe arababwira ngo mwabagabo mwe ngo kubera kuko ari mwebwe mwagendanye nanjye kubera ko ari mwe mwagogonye nanjye mukihanganira ya mibabare yose twihanganiranye ngumva ibihembo yababwiye arababwira ngo dore icyambere ngo nzabaha ubwami nk'agakondo kubera kuko mwemeye kugendana nanjye ingororano ya mbere tuzahabwa ni kwagera mu bwami bw'Imana nuko tuzahabwa agakondo turabashyitsi n'abimukira ariko uwenyegi wetu ni mbinguni mu ijuru niho twese duharanira kuzaza abakoze neza muri uno murimo bafite ikibanza mu bwami bw'Imana umurimbyi yaravuze ngo nanje nzajayo ngo bampe ikibanza nanje nzajayo ngo bampe ikibanza eh haleluya nzajayo ngo bampe ikibanza bana sipesa ngingororano ya mbere tuzabona nitwagera mu bwami bw'Imana Yesu ngo azaduha ikibanza n'ukuri Yesu azaduha ikibanza Yohani 14 arababwira ngo ndagiye kwa data kandi ngiye kubategurira ngo nzaba niho namwe muzaba aho nzaba niho namwe muzaba kandi ngo nyamara ngo mu rugo kwa data kandi ngo menshi takubaze ngo yaba kwa data uyu munsi mba basezere ariko kwa data dufite ibibanza bwana sifesa arakomeza arababwira ngo kubera kuko mwagogwanye naje mubi ingororano ya kabiri ngo azaduhereza nitwagera mu bwami bw'Imana ngo tuzarya tuzasangira nawe ku meza amwe tuzicarana na Yesu turye tunywe kubera kuko tuzaba twaracunguwe tuzicarana na Yesu tuzosangira ku meza amwe uyu munsi baragusubiza bashingiye ku turiso ariko nitwagera mu bwami bw'Imana uzabona place imbere ya Yesu kandi muzapartaja ku meza amwe muzasangira ibyo Yesu azarya nizo natwe tuzajya kuko tuzaba twaragoranywe nawe bwana sifesa umva icyagatatu nsoze arababwira ngo icyagatatu ngiki kubera kuko mwagogonye nanjye ngo nzaba icyubahiro hanyuma ngo mbakuze ngo muzacira imiryango 12 ya Isiraheli ngo nimwe muzayicira imanza kubera kuko mwagogonye nanjye nsoze mbabwira ngo biradukwire gukora umurimo wadutumye hakiri ku manywa bugiye kwira n'igihe umuntu atazaba akibasha gukora haguruka uno mwanya niba ko kuzi ko Yesu yinjiye mu buzima bwawe haguruka ugende ubwire bari abantu bose muzamwirirwana ubabwire ushuhuda y'ukuntu Yesu yageze mu buzima bwawe n'icyo yakoze hanyuma ingorano ziradutegereje umurimbyi yaravuze ngo huko mbere ko n'amatunda huko mbere ko n'amatunda abagushuka bakakubwira ngo ibya Yesu ntago bihemba kubara kubesha ariko huko mbere ko n'amatunda niba ushaka kuzogororerwa niba ushaka kuzitara ku ntebe y'icyubahiro niba ushaka kuzasangira na Yesu ku meza amwe niba ushaka bira byose wifuza Yesu niba ushaka bira byose reka nkubwire ngo haguruka uze dukore nyuma y'ibi ngibi nyuma y'uno muruho tuzagororerwa nitwagira mu bwami bw'Imana ijambo ry'Imana ritugaze Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.